Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Dukomeje n'abanyarwenya barebare rero, tugiye kwakira undi munyarwenya w'umuhanga yitwa Lucky Baby. Maze munyereke ko mumwishimiye ariko. Ladies and gentlemen, give it up for the one and only Lucky Baby. Say, amarangamutima yanjye niyabizi, singifite uburyo mbiguhisha. Nzakurutisha abakwegera, nzakwambika impeta y'ubutesi, umenye ko ndi uwawe, nta kindi cyerekezo. Bye bye bye, ngo urukundo rw'agararo ndabyemeye, ndarekuye. Uko bukeye nuko bwije birakomera, sinyenyenya urukundo uburyo ruryohayo. Mbere y'umucyo ahari umwijima, ubu intambwe zawe nizo nkurikira. Oh, I'm in love, baby, I'm in love. Oh, I'm in love, baby, I'm in love. Thank you, DJ. Murakoze cyane, nitwa Lucky Baby, nishimiye kuba ndi hano. Impamvu mpereye kuri ino ndirimbo ya The Ben, nashakaga gushimira Bruce Melody bwa mbere na mbere, mu mukomera amashyi ku gitekerezo yagize cyo gukora ibitaramo byitwa Summer Country Tour. Ni ibitaramo byiza bituma abantu banezerwa. Ni ibitaramo yagombaga guhuriramo na Bwiza, Kitoko, The Ben, Bruce Melody, ibintu abantu bose bakanezerwa. Gusa hari ibintu numvishe ngo itangazamakuru hari imwe bihisha, ngo umwe ngo agashya agakora ibiki, simbizi. Ndagira ngo twebwe hano twanariza, hari abahanzi babiri bari big, Bruce Melody na The Ben. Urumva The Ben we ajya, urumva inshingano umufana we afite ni ugusubiramo lyrics umuhanzi ari kuririmba, akavayibinga, akishima. The Ben ajyaho akavuga habibi, ngo ngwiki aha, umufana akabisubiramo ari proud. Kandi aho ngaho abaturage iyo bumvishe ngo haraza The Ben, bazana umukunzi, mama, iki. N'umuji iyo yumvishe ngo haza Bruce Melody, aravuga ati: "Brother wanjye, turajyana tuvayibinge, twumve pompompo, ibintu byinshi cyane, twishime kuko turi aba grand frère." Undi muhanzi nawe uri kuvuga ko bamwibye akaza kuri stage yarakaye cyane ati: "Oye, mubisubiremo, yuhu, ndakwanga, subiramo ngo bwira mugenzi wawe ngo ndakwanga." Aho ngaho ngo babwiye itangazamakuru ngo rimusebye, ukajya kumva asoreje ku ndirimbo yishimye cyane ngo: "Dore nemeye guseba none byarabaye, I love you guys." Uwo ni Bruce Melody, agahita agenda yemeye guseba byarabaye kandi bibaye. Ibyo tubireke. Ndashimira abantu baba baje gushyigikira igitaramo cya Gen-Z, mwikomera amashyi mwese. Njya mbonamo ingeri zitandukanye, abantu bari smart, muri make abantu bari class. Mbavuge se abo muri regular nabo nyine tu nabo bameze neza. Gusa mwebwe mujya muvuga ngo mubatandukanyiriza ngo kuba ufite amafaranga menshi, ngo kuba wishyura VIP, ngo kuba wambaye neza. Hoya, njye mfite uko mbatandukanye. Hano hari umuntu utazi imigani y'imigenurano? Amanika akaboko. Ubwo mwese murayizi. Kangira uwo nibariza umugani w'umugenurano wo muri VIP, ndahita amenya nimba ari class cyangwa byaranze. Mame, mwiriwe. Ndabizi ntabwo ukunda kuvugira kuri mikoro, reka nkubaze umugani w'umugenurano muto gusa, uwunyongorere, sibyo? Ngo uwo ajya gusigara murinda. Urumva ko ari umugani mwiza, sibyo? Kanomve muri VIP nanone nyongorera. Gukinisha kurya ugahaga. Gaturebe abavandimwe. Mwiriwe, namwe nimukunda kuvugira kuri mikoro. Nyongorera. Mana yanjye, ibi bintu mbivuge? Uwo mugani uvuze nkuvuge, sinawuvuga mu ruhame. Ngutagusuriye n'umusuriye ngo amwita ikibura. Mana yanjye, wagiyemo amahoro, shaka uzaneranya n'abantu. Ari ibintu mvuze ku bintu ngo abantu bari class n'abantu bari smart. Iki nibuka ibigo by'amashuri. Urabona ko nk'uyu mu aunty yize ku kigo cyiza, kuko arasa neza, arasirimutse. Hari amatangazo ku kigo cyabo batangaga, bahereje umwana ngo ayobore assembly, akaza ati: "Nizere ko mumeze neza. Rero nashaka kubagezaho amatangazo y'uyu munsi. Animateur yatubwiye ko tugomba kujya dutebeza kandi tugasa neza. Ikindi cy'ingenzi, nta muntu wemereye kugeza saa sita atarafata ifunguro, azajya akurwaho amanota ya conduite. Ikindi, ziriya mbuto tujye tuzifatira ku gihe, kuko zongera imbaraga kandi tuba tuzikeneye." Aunty, hari ahantu nize, ni ku kigo cy'ibanga. Njyewe nabo baherezaga umwana ngo atange amatangazo, akaza, yaba atangiye kuvuga, animateur akifatira mikoro ngo: "Oya," ngo: "Reka mbyivugire," ngo hanyuma ngo gutoroka nibyo bintu mwabonye, gusimbuka igipangu. Okay, umuntu unyura kuri gate twubatse nshyashya nicyo kibazo. Mwagiye munyura hariya hari imiyenzi. Wamburanye imiyenzi, Claude, wamburanye imiyenzi koko. Ibyo wenda si ikibazo, si icyaha gikomeye. Ikindi cyaha gikomeye rero ndi bunabirukanire, okay, wenda abahungu birumvikana ko babikora, ase n'abakobwa hejuru ya wese koko. Mana yanjye, mujye mumbabarira, ibyo ngibyo ni ibintu byambabaje. Noneho animateur ameze nka papa. Ibintu byo kubura k'umuriro kuba ahantu hose, iyo umuriro ubuze urimenya ko papa wari umusirimu. Hari ukuntu umuriro ujya ubura muri famille zimeze neza, ukajya kubona bahise bahungabana. Umuriro urabuze, umugabo agahita afata telefone ati: "Allo, ni kuri Electrogaz, twari tugize ikibazo rero cy'ibura ry'umuriro, mwadufasha mukaturebera ikibazo." Bagahita babahereza umuriro. Twebwe mu rugo umuriro wabuze tugiye kurya, turi ku meza, no umuriro urabuze. Njya kumva papa avugiye hejuru ngo haragira umuntu ukora muri ubwo bugari. Imana yanjye, ngo nagira buri muntu wese agume muri position arimo, ngo mama reka ibumishire, ngo bihishe ubwo bugari we. Noneho yagendanaga n'umupapa w'umusirimu, agenda amwanduza imico. Papa we aragira amwigira iyo mico yo guhita uhamagara kuri Electrogaz. Sawa, kuri aho ngaho papa umuriro wongeye kubura, arahamagara ati: "Yes, allo, ni kuri Electrogaz, mwadufasha ko umuriro ubuze?" Papa numva yabaye umusirimu, ndatungurwa. Noneho nyuma y'iminota 10 arongera ahamagara ngo: "Allo, twari twabahaye ubutumwa bw'uko twabuze umuriro, none nimushyiramo umuriro muzane n'insinga kuko nazo barazibye." Nyuma y'iminota 20 nayo irashira, arongera abahamagara umuriro utaraza ngo: "Allo," ari guhindura ijwi, numva afite agahinda kenshi cyane, ngo: "None se ubwo, okay, wenda insinga zaboneka, ubu se ni amapoto koko?" Ngo ubangukane n'amapoto. Umuvandimwe ngo ni papa yahinduye ijwi ku munota wa nyuma, ahamagara ngo: "Allo, ni kuri Electrogaz," ngo n'umugore baramujyanye we, ngo nawe umuzane. Hari ibintu bijya bibaho kuri ibyo bintu byo kuba class, ukaguza inshuti yawe amafaranga. Bibaho, nta muntu utagira crise. Gusa iyo ugujije inshuti w'umukire ukamuguza amafaranga, cyangwa umuntu ufite mentalité nziza, uramuhamagara ati: "Allo, yo, ni Lucky muvugana man. Oh, nari mfite issue, nkeneye 200,000, wangurije 200,000?" Ukumva agahinda karamwishe ngo: "Yo Lucky man, mfite 100,000, sinzi nimba wabona undi waka 100,000." Akavuga gutyo. Yagiye mumuhamagara umuvandimwe hano muguze, bamwita Badebade, araboneka se? Mana yanjye, Badebade, umuntu uri hafi ya Badebade amubwire nyamuneka. Ayaje, nkumere mikoro. Nkumere mikoro. Uyu nguyu ni inshuti yanjye magara. Reka turebe wenda ko yanguriza. Ubwo already twageze muri role, sibyo? Yo, salamu bade. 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 Wiki? Umeze neza se mwana? Munywa, ubu ngubu turi kuri phone, subiza nkaho turi kuvugana kuri phone kandi ugerageze wumve. Bano bose bari kutureba. Abaye? Eh? Bari kutureba nyine. Ahubwo umva ikintu kiriho. Njyewe mfite akabazo, mama wanjye urumva ararwaye, nari nkeneye 200,000, mfasha ubingurize man, ndwanaho kabisa. Reka reka, mama ntabwo agwaye. Ndi kukubwira iwanjye man. Eh. Ngo ngurize 200,000 nyuma y'ibyumweru 2 gusa. Uri kumbwira ndubwo? Ndi kukubwira mama mwana. Eh, yakoze iki? Ndi kukubwira ngo mama ararwaye, nguriza 200,000. Eh, none se iyo ni imiti uri kunyeka? Man, ko nzi ko umuvandimwe wanjye ko usanzwe wangurije ibiceri man, 200,000 gusa. Njye nzayagusubiza mu cyumweru kimwe. Ikibazo ntabwo biri kumvikana. Uri kuvuga ngo turi umuvandimwe kandi mama ngewe ni muzima. Thank you so much. My name is Lucky Baby. Big shout out to Bade Bade. Uragaruka ubasuhuze. Bade Bade, umeze neza? Eh? Umeze neza? Gute? Abantu bari hariya bari bambwiye ngo nkugarure. Bande? Abantu bicaye hariya muri regular. Bari bavuze ngo? Nkugarure. Bagarure nde? Nkugarure wowe. Eh. Wabikoze se? Wabibonye se ko hano muri VIP hicayemo abakobwa beza cyane? Wabibonye ko hano muri VIP hicayemo abakobwa beza cyane? Wowe uri kubabona? Eh? Njye ndi kubabona abakobwa beza cyane. Wowe se uri kubabona? Bande? Ariko mu rugo ni hehe? Eh? Mu rugo ni hehe? Kwande? Mu rugo ni hehe? Ngo uvuze ngo iki? Iwanyu ni hehe? Kwa papa. Ese ukunda kurya iki mu gitondo? Ifunguro rya mu gitondo ukunda gufata ni irihe? Uri kuvuga ngo iki? Aho mujama ngiye turaza kurwanira aha ngaha. Okay, kambyoroshye noneho. Ugiye kumfasha twakire abanyarwenya bakurikiyeho. Urafatanya na Muri regular namwe. Vuga ngo Urimo urakanga tabranga. Aha. Tujye kwakira abanyarwenya bakurikiyeho. Hari ikibazo? Tugiye kwakira abanyarwenya bakurikiyeho. Njye nawe. Tugiye kugira ute? Kubakira. Oh. Hari ikibazo? Ndajya mvuga ijambo rimwe nawe wongere irindi. Babita famille Gakuba. Hari ikibazo? Amainka, hano hari n'inkuba. Ahubwo uragakubitwa nayo wowe. Tugiye kwakira itsinda ryitwa famille Gakuba. Subiramo ibyo bintu. Ngo nsubiremo agira ngo iki? Ariko waza umuntu agucuritse wakumva. Nubwo ndi mugufi ngira umujinya muremure. Tugiye kwakira itsinda ryitwa famille Gakuba. Wowe nande? Amashyi menshi cyane kuri Bade Bade. Abakinga bongera inyana ubwatsi, abakinga bongera inka mu zindi.